Ati: "Njye wabuze papa wawe, nanjye nabuze umugabo wanjye." Uri kumva? Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa papa we yari umugabo wande? Wa Evil Queen. Uri kumva? Ariko Evil Queen yari umugore wa kabiri wande? Wa papa w'uyu mukobwa Snow White. Bivuze ngo Evil Queen ni mukasi w'uyu mukobwa Snow White. Turabimenye sasa. Nibyo nakubwiraga. Ka kana kabwiye nyina Emma ati: "Uzabaza umuntu wo muri kano gace ati: 'Ese uribuka hahise hawe?' Azakubwira ko ntahazi." Yabajije uno mukobwa, uyu niwe DASSO, niwe ubayoboye, niwe sheriff, ati: "Ese uribuka igihe twahuriye?" Mwarimu aramubwira ati: "Ntabwo nibuka igihe twahuriye." Yashidutse amubona gusa, nta kintu baba bibuka, nta kintu bazi, bararozwe bose. Sasa umva ukuntu mwarimu yahise amubwira Margaret ati: "Ndumva utangiye kumera nka Henry." Henry niwe wizera ko hari ubundi buzima bano bantu babayemo, abandi bose ntibabwizera. Mwarimu arabwira ati: "Ndumva utangiye kuvuga nka Henry neza neza, nawe wasaze." Ati: "None se kuki ntangiye kwibuka bino bintu ari uko maze gusoma mama wawe? Bihuriye he?" Kuko uriya mukobwa Snow White cyangwa Mary Margaret niwe nyina. Bivuze ngo iyo ataba wowe ngo ubabarire Mary Margaret ntumwice wa munsi, cyangwa se Snow White, mama, ntabwo yari kuzabyara mama wanjye. Bivuze ngo niho muhuriye. Wumvishe? Ukurikire. Aha tumaze kwanga kwica uriya mukobwa, umwamikazi wasubiyeyo araguhana ku buryo nta kintu na kimwe uzongera kwiyumvamo. Ni gute uba ufite ikibazo ukaza kureba akana k'imyaka 10 ngo abe ariko kagufasha?